Ya. Umwana n'uwanjye rwose. Umwana n'uwanjye. Kandi ni by'agaciro kuba ari uwanjye. Uyu mukobwa ndashaka kumuha ishema mu muryango. Rwose nkamugira umugore, nkamugira umufasha mwiza umpiriye. Kandi ni iby'ingenzi. Wanshimiye reka nanjye ngushimire rwose kuba wemeye kudushyigikira. N'umwana wanjye. Nase kuki ni gute aguhamagara ubwa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu aguhamagaza nomero imwe? Yose ni mbere imwe. Ntabwo nomero imwe. Mwereke telefone yanjye se. Mwereke telefone yanjye. Yoza na hano. Ngiye. Reba uretse. Ok. Reba iyi nimero. Reba iyi nimero. Uretse. Reba iyi nimero. Reba indi. Izo zose ni izimpamagaye mu gitondo. Waba ubonye? Umurambo si ubwo ngubwo. Ubundi nawe rero DJ tangiye kunaniza kandi twarishe. Ntabwo nkunanira kuko ndagukunda, ariko wowe nawe ibintu mugendamo na boss yawe nibyo bibi. Wowe wakagombye kumvira ukumvira ibya boss ngibyanjye ukabyihorera. Reka ahubwo rero bizagiye hanze beta ahita basoma mu gatebo kamwe. Nta boss nta mukozi mwese muri bamwe. Sekibi wey. Narindi kukubwira. Jya wibuka wa mutipe wa undi yasuzi izina gera Deo aho nakubwiye wagize ikibazo nkamuzana iwanjye uramwibuka? Nyine aha yitwa Deo si iryo zina ni ubwa mbere ryumvishe wowe ni inshuro nari kubwiye mana urumva nyine kwa kundi namuzanye arwaye urabizi nawe umwanya umuntu aba afite ariba ari mukeya cyane navuze reka mubijyanire sheri wanjye turaganira kubera ko abasha kubona umwanya uhagije aba ari kumwe nawe amwiteho oya nta kibazo aho nta mpungenge yari irimo ubwo nyine twaragiye arahaba turamuvuza ariko abaho ngaho sheri wanjye amwiteho umunsi ku munsi urumva nkagira gutya nanjye naba mbonye akanya nkasimbuka nkajyayo noneho rero aho amaze gukiruka amaze gukira haba hakuziyemo inkonkobotsi yitwa Kalisa umwe mu bagabo b'abakire bafite amafaranga n'inganda ariko akaba arwana no kugira ngo ankorere gapapu bya atarahita ntwara sheri wanjye urumva nyine ni kwa kundi wenda aramukunda simbizi ariko hakajyamo n'agafaranga uwo Kalisa rero agire gutya amakuru aza avuga ko Kalisa afite gahunda yo kwica Deo uwo mutipe nyine nkubwira uri gukiruka ubu ngari kumugenda runoni byange bikunde ngaramukura ku isi mana kubeshya byancanze ndibaza isi ni nyine ndibaza ukuntu nanjye ngiye kurwana iyi ntambara noneho bikancanze niba akunze umukobwa ashaka kumuntwara inshuti yanjye irabiza miti kurumva nyine rega nta nubwo byaranyobeye ntago mbizi neza niba ntago nahamye ko ari ukumwe ukunyitiranye wenda se ngaba yawe uya Kalisa uwo nguwo nyine ashaka kwica Deo ni intambara ubwayo uretse gato ndaje nongere nkuhamagare kayite waje bite se ibintu wabiretse ko si wananyumvaga ase kayite reka ngwaze wowe uri njyewe wareka inshuti yawe bakayica wabi ubireba ubyumva mbwiza ukuri ariko nge ukuntu mbyumva wowe wabivamo mbivemo gute se ahubwo ni gute Deo aza mu byanjye nawe wenda na Kalisa abundi se ni gute Kalisa yitiranya Deo nanjye icyo kintu cyumvikana gute nuko ntabasha kucyo tuzareba amaherezo yabyo ngihorere tuzareba amaherezo yabyo amwice birangire aribwo tubona amaherezo yabyo ntabwo yamwice rwose ngihorere uwagambiriye ikibi no kugikora agikora kandi urabizi ko Kalisa ntacyo atakora afite amafaranga uwo yatuma wese yabikora none nitubyihorera ejo wabyuka ugasanga umurambo cyangwa ukanawubura ugahura n'umuntu ngo yapfuye wavuga ngo narabyihoreye
Ese ko wabitekereza ku bandi wabitekereza no kuri dewe. Ndagira ngo mfashe kubyumva neza. Kuba byaguhangayikisha gutya n'ibyo navugaga ngo wabireka igihe kikazatubwira. Urabizi neza ko dewe ari umuvandimwe kuri njye. Ntabwo nabura guhangayikira dewe nzi ko hari ikibi gishobora kumubaho. Ariko njye ko numbibona Kalisa se nako ndumiwe. Ahubwo si ubwo ni ndabibwira. Kalisa ntacyo atakora. Umuntu ufite amafaranga ntacyo atakora. Nyine Kalisa yareka kuguhangayikira. Inshingano zanjye zo kurinda dewe nk'uko ari inshingano zanjye zo kukurinda. Okay. Wari ugiye se cyangwa uragaruka mu nzu? Ndaje tuvugane. Ufite iyi nkuru ishimishije. Tunaretse kumpamagara kuri telefone. Umva arimo arambwira ati felicitasiyo kuko urukundo rwawe na Vava muzabane neza. Nyine kwa kundi bifuza umuntu ngo urugo rwiza. Siko kuri Serie yaguhamagaye ibyari. Tony yampamagaye ati felicitation. Nka turebe niba koko ubivuga ari ukuri. Ntabwo ari message, ni kuri telefone gutya voice. Ijwi rye riramamagara numva ati ti love ndagushyigikiye rwose, we na Vava ndabashyigikiye. Felicitation ku bw'urukundo rwanyu n'urugo rushyashya mugiye kwikiramo. Vava. Oui. Ntabwo ari sawa? Kumeze umbwire ibyakubwiye. Kutabyishimiye se? Ahubwo biranasekeje. Reka nkubwire. Aho ibintu byanjye nayo birimo umugisha. Birimo umugisha ukomeye cyane. Eh. Turashyigikiwe. De. Ndagukunda. Trois. Reka twinjire mu rushako rwiza twibereho tunezerwe. Mugire tera. Mm. Niba tuni yagwamaze koko. Ese ibyakubwiye urabizi neza ko njye nabyemera. Ese ubu njye warantegeka? Njyewe ntaganegeka. Narakubwiye ngo utwara ibintu gakeya uri kumva ubigenze gahoro. Wanga kunyumva. None ibintu urimo urabitwara huti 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 ngo baguhamagaye ngo baragushyigikiye. Ese abo bantu bagushyigikiye nibo bazamfata ukuboko banze no mu rugo rwawe? Nsubize icyo kintu. Vuga neza rwose. Vuga neza ikizo. Wagashimanga ibyo ndimo kukubwira. Nakubwiye ngo ibyo Toni yakubwiye nta gaciro mbihaye. Bikumva? Ni ibyo uhaye agaciro se biruta ibingibi nkubwiye. Njye ntabwo nashakira nawe bitandira. Ese washimishwa nuko ngene twaba tubana turi umugore n'umugabo? Ibyo ndikicira hari ukwigunga, nakukwitaho nkatambuka nkakurebera ku rutugu nkakureba ibinyori. Ese byakunyura? Ndebe ibiki? Ese urumva wabikora urugezemo? Nkajya ngusuzugura, nkajya ngufata nk'umwanzi imbere yawe. Icyo nawe uzi impamvu? Bereka nkubwira. Nuko nta rukundo rwawe. Ese ibyo bikora uraya ngo byabare inyungu yawe? Buriya inyungu yawe n'inyungu yanjye nuko twese twagira ubwenge tukabona amahoro. Ikintu dupfa ni ikintu kimwe. Wumva nabi, wumva nabi pe. Nujya unyumva. Uzi n'ikindi. Numara guhagakira amagambo nkubwiye. Vava, mu buzima umuntu akunda rimwe. Uzanakunda na kabiri uzaroka. Komeza ukunde. Umuntu akunda rimwe agapfa rimwe. Uri kumva? Ngo umuntu akunda rimwe. Noneho urwo rukundo rumwe ruhaye Vava. Rero inshuro imwe nakunze iri serious apana byawe nibyo guhubuka. Iyo mvuze inshuro imwe ni ya yindi za igana ku rushako. Bitewe n'ukuntu utari kunyumva urimo ugendera mu bigare. Urumva? N'umwanya naguhaga ngiye kuzawukura kugira ngo wemere ko ndi serious njyewe. Please. Ba serious mu byiza. Na byiza byawe nyeneshye. Kandi buriya reka nkubwire Vava. Tubanye buriya. Nibwo wabona imigisha muri wowe myinshi cyane. Kandi ugahindura n'izina, izina ribi wari ufite rigahinduka. Ubu uri gutuma mpangayika nta n'ikindi.
uri kubyumva gutuma mangayika narakubwiye ngo twari ibintu gake ya tuzabiganyaho twitonze none uri kubishyira kuri pressure umva tawe ugende tujye mu rugo ndabona ibyawe birambirana ubitekerezo neza na mwanya mfite uhindura ibitekerezo ndakwemera kandi nzakomeza nkwemere nzakubahisha mu muryango wanjye uzemera uruhe umuryango wanyu uzagukunda uzaru niba koko Deo atangiye kuza agiye kuba victime y'ukuntu wanjye na Kayitesi ibi ntago byashoboka ibi ntago nabyumva ngomba gukora ibyo bishoboka byose ibi bintu ntago byumvikana kizaho bashaka kumwica kubera urukundo bamwitiranyije nanjye niba na ngombwa kwakayite sarava ntago ibi ngibi byashoboka umuntu azira urukundo rw'undi by'umwihariko noneho Deo akaba yaba victime y'urukundo rwanjye ndiye ntabwo nabyihanganira none intambara ndayirwana niba ari ukurinda Deo murinde urukundo rwanjye na Kayitesi ntabwo rukwiye kugeramo ibitambo noneho ngo bibe ibitambo byo gutamba mu Deo nduriye Kalisa nkuko utamenya ni njye ashaka cyangwa kuko ni Deo ashaka ibintu bikomeza kuncanga ariko uko byagenda kose ntabwo Deo agomba kuba victime y'urukundo rwanjye ngomba kumurinda ikiguzi cyose biri busabe bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa dufite imana dufite imana mugore mwiza aragiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi zenano ndakuje mu cyumba iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubu wa mbere mu kwireba kuko kanya tuvugana yahageze bireba koko ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh akundi bwi uri ugira umutima cyangwa niki umbano baguteretse eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo ngukira niba barashize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana.